Inkambi ya Nyabiheke iherereye mu karere ka Gatsibo icumbikiye impunzi zigera ku 14,728 z'abakongomani bayijemo mu bihe bitandukanye kuva mu mwaka wa 2005. Bamwe muri bo bavuga ko buri umwe ku kwezi agenerwa ibiro 12 by'ibigori bihunguye n'ibiro 3 by'ibishyimbo, ibiribwa bahamya ko bidahagije. Ubiriye ku munsi byose ukavuga ngo buri munsi ngomba kutya mu gitondo na nimugoroba, ntago byagerayo. Usanga turya nka saa 8 tugatekaho byawe uri kumwe n'umuryango mugafatanya gutyo n'umuryango, ariko ugasanga nyine bya biro nawe arije bitagera kure. Nkatwe abajene usanga mu ngo kurya iyo turya rimwe nk'umwe mu cumweru, tuhagera rimwe mu cumweru tukajya gupagasa hanze nyine inkambi. Niyo kugeza kutariki zo kufataho ntabwo biba bikiri mu nzu byarashize, kandi arabiduha tukabijera nk'uko tubishoboye, ariko ntabwo bigeze kutariki. Usibye ibiribwa bidahagije ngo muri inkambi banarya indyo imwe kubera kudahindurirwa ibiribwa. Imibereho y'impunzi ni imibereho mibi. Mu guhera kutariki imwe y'umwaka turya umutsima tukageza ku yindi tariki imwe. Ubwo rero nuko tubayeho, ntabwo baduhindurira ibiryo. Ibi banabihurizaho n'ubuyobozi bw'inkambi bongeraho ko bituma hari abana barwara indwara ziterwa no kutabona indyo yuzuye kubera kurya gusa ibishyimbo n'ibikomoka ku bigori nk'impungure, ubugari bwabyo cyangwa igikoma. Minisiteri ifite ibibazo by'impunzi mu nshingano Midimar isobanura uburyo iki kibazo cyatangiye gukemurwa. Ubu ngubu turateganya kugira ngo ibyo impunzi zibona by'ibiryo bibe babe bashobora kubibona ari amafaranga, noneho buri wese ashobore kwihahira icyo ikimugwa ku nzoka. Ibyo twabitangiye igihembe nubwo amafaranga atangwa ari makeya, ariko byibuze byashoboye kuba byabafasha kuri iyo ngingo, bikaba bituma byibuze ubu ngubu abari muri nkambi ya Gihembe bishimiye ko bashobora kurya ibyo bashoboye. Nta gihe Midimari itangaza ko amafaranga asimbura ibiribwa by'impunzi azabonekeraho mu nkambi ya Nyabiheke, gusa ngo buri umwe azajya agenerwa amafaranga 6,300 y'u Rwanda ku kwezi, ni ukuvuga amafaranga agera kuri 210 ku munsi. Ubwo kuri uyu wa mbere umuryango mpuzamahanga wita ku mpunzi HCR abahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda bagera ku 9 n'indi miryango ifasha impunzi basuraga inkambi ya Nyabiheke, hizejwe ko n'ikibazo cy'amafunguro adahagije kigiye kwitabwaho.